nabi kubera ku cyuma wenda hari amakuru yatohoje akanayatangaza hakaba ari abantu bitaguye neza ese abo bantu bagomba kwishyira mu nyungu z'igihugu cyose ku buryo bituma igihugu gifata isura mbi kubera ko hari umuntu wavuzweho ibintu cyangwa bavuze inkuru akumva bitamunyuze noneho wenda kuko afite uburyo aca hirya no hino umuntu bakamufunga doko hari ibintu saba abayobozi b'igihugu cyacu bari bakwiye kutemera kugwa mu mitego y'abantu bigize banyira ndabizi na banyira narabibonye ariko ibitekerezo byubaka niba igitekerezo cy'umuntu atari kibi kibuka bakinyuranye n'icyawe nta mpamvu yo kukimuhora impinduka rero dukeneye n'izo igihugu kigenda ku mategeko nuko habura amategeko atuma abantu batarengera ngo bahungabanye umutekano w'igihugu bahunganye umudendezo w'abanyagihugu ariko abane amategeko atuma wa muntu atanga igitekerezo cye Karasira n'abatangira igitekerezo cyo kuvuga ati ngiye we kwera amateka mabi nanyuzemo nyumva ntashobora kurongora mu munyarwanda kazi miliyoni 12 z'abanyarwanda ntabwo dushobora gutekereza kimwe n'abantu mu rugo ari bane batanu batandatu ntabwo ashobora guhuza ibitekerezo nkanswe ryo kuvuga igihugu cyose ntabwo duhuza ibitekerezo twubahane mu bitekerezo binyuranye dufite ariko ibitekerezo byubaka igihugu cyacu kandi n'ukuri ndakubwira ibyo bintu mbona amafaranga ya Medevale ukabura yigurishije harya mugo turi mu miyoborere myiza oya abantu mu nzego zihabanze barato ibintu hasi hariya bimwe bikabije ntabwo rero nibi nzego hasi hari ibintu birimo bipfa hama bahejuru hariya bakaribera bakabyihorera mwongeye kwirirwa nshuti bakunze mu mavuta TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mwese mumajije kuba inshuti z'akadasohoka mukabitugaragariza mukora subscribe kuri YouTube channel yacu nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherereye muri hirya no hino yaba bari hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda bari mu gihugu imbere ku migabane itandukanye tuzi neza ko hari abantu benshi badukurikira kandi barabitwereka bakana bitugaragariza mu buryo bumwe cyangwa ubundi yaba bakoze subscribe nabwo nibwo buryo bwiza bwo kubitwereka ariko turabibona kandi no muri statistique yo kuri YouTube turabibona ukuntu biba bimeze n'ahantu abantu dusubira ahantu babaherereye tubona ko abadukurikira harimo nabo mu bihugu bitandukanye mu migabane itandukanye nkuko rero mu bidusaba mukadusaba ko twagirana ikiganiro na Ingabire Victoire turabikora twarabyiyemeje kandi nawe ntabwo ajya dutenguha iyo tubimusabye arabyemera kuri inshuro rero tugiye kongera tuganire ntabwo haciyeho igihe kinini tuganiriye n'ubundi ku bintu byiza kandi biba bifitiye igihugu akamaro cyane cyane y'abantu babyumvishe bakanabishyira mu ngiro biba byiza cyane kuko biradufasha twongeye kugaruka rero kugira ngo tuganire wenda tutarinjira mu kiganiro banze suhuza abadukurikiye muri kano kanya ndagushuje Theo shuhuje n'abakunzi b'umubavu bakurikiranira ibiganiro byanyu mwese mbifurije amahoro y'Imana murakoze tugiye kuganira ntago ari inyuma y'igihe kinini tuganire n'ubundi ku bintu bitandukanye cyane cyane ko haba hari n'ibintu byinshi byo kuvugaho burya bina ari nibishoboka buri munsi haba hari sije yo kuvugaho haba hari ibintu byinshi bitandukanye ariko kuri inshuro reka tugaruke n'ubundi ku kintu kiri kuvugwaho muri iyi minsi twavuga kuri recover fund kaba ariyo duheraho dutangire turebera hamwe ku turebe kuri iyi recover fund bashyizeho ministre ejo ndera y'imayisobanuro inteko ishinga amategeko ababwira uburyo amafaranga azakoreshwa kandi namwe hari inyandiko mwanditse hari raporo mwakoze mugaragaza iyo recover fund nayo mwayishyizeho ku gihugu gihe hari amafaranga cyashyize y'ingoboka cyashyizeho gomba kugira mu bisobanura gute nka darufu murinzi kugira ngo abe icyo duheraho murakoze nibyo hari raporo mperutse gusohoka ku bijyanye na politiki na kwita mbaturabukungu nyuma y'icyorezo cya coronavirus twagaragarijwe na ministre w'imari n'igenamigambi hari ikigega bashyizeho bavuga ko bashyizemo miliyari ijana ni ibintu twashimye izo miliyari ijana bavuga ko bazazicisha mu ma banki kugira ngo noneho ibigo by'ubucuruzi abikora ku giti cyabo turabizi nabo ko ubukungu bwabo bwaguye hasi cyane kubera iki cyorezo cya coronavirus ko bashaka kujya gufatamo amafaranga yabafasha gusa n'abazamura ubukungu bwabo icyo kintu twaragishimye ariko nanone tukigiraho impungenge impungenge za mbere twagize ni ukuba leta yarahisemo kwa ayo mafaranga aho kugira ngo
abari yubwayo ishobora kujera icyo kigega noneho abakozi bo muri ministere de finance n'ijaje bashoboraga kujera icyo kigega aho kugishyira mu bigo bicuruza amafaranga nyine muri za banki kuko icyo ayo mafaranga nibyo abazashaka inguzanyo bazayibona bayibone nta ngwate cyo nabyo ni byiza ariko bazagomba gutanga inyungu nubwo inyungu iri hasi inyungu ni amafaranga 8% ariko 8% ku muntu ugiye gutangira usa ubukungu bwe bwarageze hasi kandi wenda nibikorwa bye bya kugira ngo bizongere bizamuke bisaba igihe kuko turavuga nko mu bo ministre yagiye avuga yagiye atanga urugero mu bafite amahoteli mu bakora mu bintu bya rukerarugendo aho hantu tuzi ko leta yashyizemo imbaraga nyinshi ariko nyamara twabonye ko coronavirus niba ari sector yaguye hasi cyane kandi hari n'ikibazo cyo kugira ngo izazamuke niyo sector urumva ko kugira umuntu ufite hoteli atizegeje azongera kubona abakiriya kugira ngo ajye gufata umwenda kandi iyo hoteli yige n'ubusanzwe wenda yubatse ku mwenda wenda afite n'imyenda yarasanga muri banki kuvuga ngo ajye kongera gufata amafaranga arimo umwenda umwenda azajya yishyura afite inyungu n'ikibazo nubwo inyungu za mbere zo nabyo twashimye ko banki y'igihugu yasabye mu banki ko abo bafite imyenda bakumvikana ku buryo igihe batakoze icyo gihe bataba bishyura bagasubira mu masezerano ku buryo ndabazishyura mu gihe kirekire ariko iyo nyungu ni ikibazo kuri abo bantu byari kuba byiza twebwe dusanga byari kuba byiza iyo ministeri y'imari yumvikana n'abacuruzi umucuruzi ushaka gufata inguzanyo bakayimuha none bayimuha bakamusinyira ordonnance de crédit akora umwenda hagati ye na leta amafaranga akazahagarura asubiza mu isaduka leta icyo gihe nta nyungu zari kujya ibyo byari koroha nagira ngo nibutse ko ejo bundi ministeri w'intebe ari mu nteko ishinga amategeko nabwo yaravuze yafashe nk'urugero ku bigo by'amashuri yigenga ibyo bigo nabyo byari mu bantu bateganyaga ko bishobora kujya gufata uwo mwenda ariko ibyo bigo byatinye gufata uwo mwenda kubera iki icya mbere cyo ndagira ngo nibutse ko ibyo bigo bamaze gufata icyemezo cy'uko amashuri ahagaritse ikintu cya mbere bakoze kwabaye gusesa amasezerano y'abarimu babo abarimu babo uyu munsi ni barundu babayeho nabi baba guhera muri za kaminuza kugeza amashuri y'ibanze abarimu babayeho nabi kuko ntabwo bahembwa amasezerano barahagaze ibyo bigo rero bigatinya gufata amafaranga kubera iki ntekereza ko niba amashuri aramutse afunguye ibigo bidafite ubushobozi bwo kongera ibyumba by'aho abana bagomba kwigira kandi bagomba kubahiriza ya ntera igomba kuba hagati y'umuntu n'undi ni ukuvuga ko ubushobozi bari bafite bwo kwakira niba ishuri ryakiraga abanyeshuri 30 ntabwo ubwo bushobozi ntibizaba bigikunda kuri iryo shuri icyo cyumba cyakira abanyeshuri 30 bashobora kwakira abanyeshuri 20 urumva hari abanyeshuri 10 bagiye ku ruhande bwa bushobozi buragabanutse ntekereza ko imwe ari mu mpamvu zatumye ibyo bigo bitinya gufata ayo mafaranga bigatuma gusezera abarimu noneho rero ministre w'intebe aravuga ati turabibona koko ibigo byatinye gufata ayo mafaranga ati noneho turimo turabyigaho igitekerezo ndi ntanze nicyo nibava n'amafaranga mu bigo by'imari kuko amafaranga nyine abo bari mu mashuri ntekereza ko bashyize mu bigo bya sako nibavanemo bashyire muri finance abiri rajera directement n'ibyo bigo none izo nyungu ziveho wenda byatuma abantu batinya badatinya gufata ayo mafaranga noneho ikindi cyemezo ministre yafashe yavuze ngo kibaye nk'igisubizo ku barimo cya mbere nuko yavuze ati tuzabaha ibiryo icyo kintu cyaranshimije nubwo batinze mu gifaransa bavuga ngo mieux vaut tard que jamais kuko barimo ni kuva mu kwezi kwa kane nta mushahara bafite bamwe ntibagibirukanwe mu nzu zo gucumbikamo ntibafite icyo kurya abo barimo rero nibura ibyo biryo ndizera ko bazabibaka kuko ikibazo gihari narabaje kugeza umunsi nta ibyo biryo ntibiratangwa ndetse nanibutse yuko igihe hari imirimo imwe n'imwe yafungurwaga guverinoma yatwemere ko hari abantu bamwe izakomeza guha ibiryo abimirimo idafunguriwe ndajya nibutse abantu bo mu tubari uyu munsi ntabwo barakora abanyonzi ntabwo barakora iyo miryango myinshi uyu munsi bayeho nabi ntangiye kubona ndetse n'abavuga bati tujya kuba mu bibandahori ni ikintu cy'igishitingi umuntu ashyiraho ngaha akaba ari cyo abamo nawe ndeba umuntu rwose warundanyije amatafari abanamo n'umugore n'abana kubera ko akabari ke karafunze nyir'inzu amwirukana mu nzu ya mafaranga mbere yari yarafite yacuruzaga yarayarya none amezi abaye menshi none ni ukuvuga ko ubuzima bwe bwarahagaze abo bantu rero leta ijya kuba yarakomeje kubaha imfashanyo yari gukomeza kuzibwa amatwa dufaranga yizigamiye ntatumara uyu munsi aratumaze ni korone iyo yarangira bizamugora kongera kubona igishoro kubera ko leta cya cyizere rero abahaye inguzanyo bafashe ibyo kurya itabibahaye niyo mpamvu uvuga ntuyu munsi niba bavuze ngo bajye guha abarimu ibiryo ntibabibahe koko
ariko be gutekereza ko harimo gusa ndagira ngo bibutse nabo bandi batari basubira mu mimo yabo bafite utubari abo banyonzi imirimo yose itari yongera gukorwa bashaka kuryo abantu bose bafashwa kuko nibareba nabo navuze cyo cy'igitangira ingamba zifashwe zirakakaye kandi ko kubyara ngombwa ntariko nanone leta irebe izo ngamba zitaza gutuma abantu basubiranye mugasanga durapfusha abantu benshi kubera ingaruka z'ingamba zafashwe aho kubabishwe na coronavirus ako tutararenga aho ngaho wenda nko kutubari uvuze utubari ariko yurebye wa mugani ujya kubona ukabona umukarani yasinze ajya kunywera muri hoteli kandi zo zemerewe wareba ugasanga hari utubari dukora mu buryo butaziguye ariko duhari ntaga ari njye ubivuze njyenyine kuko hari na no mu nteko ishinga amategeko hari umudepite umwe wakibajije aravuga ati kuki badafungura ngo bareke abantu bakore be gukora hari urwikeko bafite ntago mubona ko hari abantu bakora ariko bakoresha n'utwo tubari kandi bari basanzwe n'ubundi batemerewe nibyo koko hari utubari tumwe abantu njye n'ubavuga ati hari utubari twabifite bagaragara neza batwarikuwe bakaza nawe ndamacho kuvuga ngo baduhinduye restaurant ariko n'ubundi ari utubari uravuga utari mwe abantu basinda just mane yo mpamvu njye ndimo kuvuga nti leta icyo ari kuriye gukora ubu ngubu kuko tumaze ko kira cyorezo cya coronavirus bimaze kugaragara n'abahanga ntago bashaka kuvuga bati ni cyorezo kizamara igihe kingana gute abantu bajya bavuga ngo mu kwa gatatu izuba niriva none tugeze mu zuba ahubwo birimo biragenda bizamuka hose ngasanga rero ni cyorezo cyatwibanire ngasanga icyo na igitekerezo natanga nuko leta ari kuriye gufungura ubuzima bwose abantu bagasoma imirimo yabo ahubwo bagakura ku buryo izo ngamba zikazwa niba utanze urugero uvuga uti hari abantu b'abakarane dura basinze nuvuga ko uwo muntu wagiye kunywera munsi y'igitanda ahantu niho uzasanga za ngamba zo kwirinda zidahari ariko ntibafunga utubari haba kabari uburyo bwo gucunga uburyo ibyo bintu byubahirizwa bakareba ko ba bantu bicaye koko ku ntera babwiwe bakareba ko udupfukamunwa abantu badufite utubara amasaha yo gufungura ni arageza ni limite donc ageza saa tatu z'ijoro ntabwo ntekereza ko aho kugira ngo abantu bajye gukora mu bintu mu buryo bunyuranyije n'amategeko leta yareka agafungura abantu bagakorwa ku mugaragaro bakabona n'uko babikontrola kuko ntegeza ko ni kimwe mu mpamvu ubwo butuma tugenda tugira imibare y'abantu benshi nubwo buryo abantu bari gukora ibintu bififitse binyuze mu buryo butemewe noneho leta ntishobora kubona uko ibikontrola rero niyireke kuko n'ubundi birimo bikorwa kandi bikaba byavamo ingaruka z'uko abantu barwara ahubwo ni irifungure abantu bakore ku mugaragaro byemewe n'amategeko babone n'uburyo babakontrola mu buryo bworoshye ntegeza ko ibyo bintu byaturinda icyorezo cya coronavirus kuko nta mirimo izahaga kuko urebye uyu munsi ubuzima bw'igihugu uko bumeze nubwo bafunguye imirimo n'ubushize nabivuzeho amafaranga aracyabura mu bantu abantu bakomeza kuvuga bati turakennye amafaranga ntahari kubera ko hari imirimo imwe idahari ituma abantu badakora uko bikwiriye barafunga ubukwe bwo gukora 30 abantu bazajya gusokoresha muri za salon bake cyane misa biracyabarirwa ku maki cyangwa insengero abantu bazajya gusokoresha babarwa ku maki abo bantu bakora mwe donc ubuzima bwose niwe bufungura ubutabera buzaba ubutabera koko niyo ubutabera bukorerwamo ukaba ubutabera bwigenga ku buryo cyuma zahabwa ubutabera agafungurwa kandi ubutabera nyabutabera umuntu ahawe ni n'ubutabera budatinze kuko buryo iyo umuntu agushyize muri gereza umwaka ugashira atarakuburanisha burya nta butabera nabwo bwo niyo nyuma y'uwo mwaka yagufungura ntabutabera umwere wari umaze umwaka muri gereza nta butabera aba yaguhaye kuko hari ibintu byinshi biba byangiritse niyo kuko kuri iki bumareka twizere ko azahabwa ubutabera burimo kuburanishwa vuba kandi buri muntu no kureba koko gusuzumana ubwenge n'ubushishozi nuko yango mategeko yubahirizwa bakareba niba koko icyo kintu bamureka kinyandiko mpimbano aricyo ariko icyo cyagaruka kuri bya bindi mu kanya nimeze kuvuga nti hari igihe abantu batanguranwa bakavuga ngo ibi bintu bikorwe ku nyungu zabo ariko batabona ko bigushamo igihugu kuko nabonye kampanye zakozwe n'ubuzi gihari zikorwa imiryango mpuzamahanga iharanira ivugira abanyamakuru irengera abanyamakuru bavuga ati cyuma nkavuga nti kuki u Rwanda rwakugerekaho umutwaro wo gushyirwa ku lisite mbi rwo kuvugwa nabi
kubera ku cyuma wenda hari amakuru yatohoje akanatangaza hakaba ari abantu bitaguye neza ese abo bantu bagomba kwishyira mu nyungu z'igihugu cyose ku buryo bituma igihugu gifata isura mbi kubera ko hari umuntu wavuzweho ibintu cyangwa bavuze inkuru akumva bitamunyuze noneho wenda kuko afite uburyo aca hirya no hino umuntu bakamufunga donc hari ibintu saba abayobozi b'igihugu cyacu bari bakwiye kutemera kugwa mu mitego y'abantu bigize banyira ndabizi n'abanyira narabibonye kuko babagusha mu mitego nubwo ndabacavuga ntacyo bitwaye ariko nge nabivuze nge gukunda igihugu cyanjye nuko cyavugwa ibyiza gusa wenda donc bakabivuga ibyiza ariko bihari atari byabyo kwagombye gutangira amafaranga kuko kujya gutanga muri lobbying bakakwandika bakakuvuga neza ibintu bitari by'abaturage bababaye amafaranga gutanga bino binge nyina yatanga mu baturage abaturage bakazamuka bakavuga kuri guhari wenda tugana ku musozo ariko rwanda cyangwa dusoreje kuri iki kintu ukunze kuvuga uti mu Rwanda dukeneye impinduka ariko najya ngo tubwire akamaro ko kugira impinduka no kugira demokarasi no gutanga ukwisanzure bugendanye nyine niyo demokarasi bihurirana na freedom of expression freedom of the press turebe akamaro nakashya bari cyo dusorezaho makoze ni kibazo cyiza hari abantu bavuze impinduka bahita bumva ku rukangana FPL n'amabuye n'ibiki byose ntabwo ari yo mpinduka mu gihugu cyacu dukeneye ndajya kugira abantu batekereza gutyo ko njya mbona ibintu comment abantu bandika ntabwo comment ntabwo impinduka ku Rwanda rukeneye arurwo impinduka abanyarwanda dukeneye no kubanza kumva mu mutwe yacu ko twese turi abanyarwanda tugomba kubana mu gihugu cyacu mu mahoro FPL ikabana neza n'andi mashyaka atavuga rumwe nayo abantu umuntu igitekerezo akagitanga nta kiziri universite zacu zikabisoko y'ibitekerezo byubaka ntibyo ahantu umuntu avuga bakamwirukana aba amategeko hari akubahirizwa tukagira amategeko ntagira umuntu bahejura amategeko abantu bose kumva ko amategeko angana kandi umuntu wese umunyarwanda wese ahari akabaze gutegeko rihari amfite agomba gushingira ku itegeko atagomba gushingira kwibonekeza no kwikundwa kaza demokarasi mu byukuri ni ikivuga ko abantu batanga ibitekerezo mu bwubahane kandi ibitekerezo byubaka kuko nanone hari abantu bajya batekereza ku bitekerezo ubwo ndavuga mpere kuri za comment njya mbona ugatanga abantu batanze ibitekerezo bitukana ibitekerezo bitukana iteka mu rabyamagana ibitekerezo bishobora kuzana amacakubiri bikurura urwikekwe mu banyarwanda bikurura urwangano mu banyarwanda ibyo ntabwo ari ibitekerezo ibyo nibyo ni amategeko yose nigeze kuvuga mu kanyashiza ni amategeko mpuzamahanga ari itegeko nshinga ari amategeko anabyaha mu Rwanda ibyo bitekerezo byose birahanirwa ntabwo byemewe ariko ibitekerezo byubaka niba igitekerezo cy'umuntu atari kibi kibukaba kinyuranye n'icyawe nta mpamvu yo kukimuhora impinduka rero dukeneye n'izo igihugu kigenda ku mategeko nuko habura amategeko atuma abantu batarengera ngo bahungabanye umutekano w'igihugu bahunganye umudendezo w'abanyagihugu ariko abana amategeko atuma wa muntu atanga igitekerezo cye Karasira n'abatangira igitekerezo cyo kuvuga ati ngiyewe kubera amateka mabi nanyuzemo nyumva ntashobora kurongora mu munyarwanda kazi ngo hanyuma minisita zavuge ngo umuntu utekereza gutyo ntakuriye kurerera u Rwanda ni igitekerezo cye n'ubuzima bwe afite uko abitekereza n'uko abibona ntabwo kurerera u Rwanda no gutekereza kuba utabyara umunana n'umunyarwanda kazi wenda ashobora kuba yikundira abazungu wenda ashobora kuba akunda abarabu kuki ibyo ngibyo umuntu yabize navuze ati ngiye nishakira ndi mukobwa wenda ashobora kuba yabengutswe arebye kuri yamba foto simbizi kajyari yamukobwa ati nebengutswe umuzungu kazi cyangwa umwarabu umuntu abivuge uvuge ati ah niba adashaka kurongora umunyarwanda kazi uwo muntu ntakwiriye kurerera u Rwanda donc kubaha ibitekerezo by'undi abantu bakumva ko miliyoni 12 z'abanyarwanda ntabwo dushobora gutekereza kimwe n'abantu mu rugo ari bane batanu batandatu ntabwo bashobora guhuza ibitekerezo ntanzwe rero kuvuga igihugu cyose ntabwo duhuza ibitekerezo twubahane mu bitekerezo binyuranye dufite ariko ibitekerezo byubaka igihugu cyacu kandi ni ukuri ndakubwira ibyo bintu tubigiyemo buri muntu akubaha ibitekerezo by'undi kandi bya bitekerezo byubaka uru Rwanda rwacu rwaba igihugu cyiza twaruteza imbere nta maraporo avuga nabi igihugu cyacu twangongera kubona avuga ngo uburenganzira bwa muntu ntibwubahirizwa avuga ngo itangazamakuru yahonyorwa avuga abanyepolitiki ntarubuga bafite ibyo byose byahagarara none abanyarwanda tukubaka igihugu cyacu neza njyana ninabwaga ya mafaranga yo guha za lobbying
za biro do rubing zihabwa amadorari 50 ku kwezi amafaranga byandoze uvuga te amafaranga tuyabaza tukayabagabanya mu baturage yavanga niki amadorari 50 ni menshi cyane aho kujya ku ya biro ya rubing ya New York ubwo reka tushyire mu manyarwanda ni miliyoni 50 z'amanyarwanda cyangwa 49 gutyo nagenda kuba nkubakira ingo zimwe muri babandi basenyewe n'imvura mu biza ubu bacumitse amashuri cyangwa ngafasha babandi basenyewe muri zabanyaho uyu munsi umuntu atazi aho bari nuko babayeho turagushimiye cyane ariko byanze bikunze hari igihe twagira ikiganiro ariko kumva hari ibyo nasize ntavuze kandi wenda wumva gushaka kubivuga umwanya nuwawe twarabyiyemeje guha umwanya umuntu wari we wese hari inikintu ngiye kinambabaza ni kimwe ndibuka reka ntanga ingero nk'ebyiri hari abantu twari turi mu kiganiro nandi mongera ikiganiro na Ja ni umuvugizi w'agateganyo wa Darufa ndetse na nundi witwa Ja twari turi kugirana ikiganiro ku mpaka tureba amakosa yakozwe noneho umuntu umwe aravuga atari ko natwe mujye muduha umwanya tuvuge musaba contact ze arazinyima ufite kubera iki hari abantu bashobora kujya hariya bakitwikiriza social media bakajyaho bakavuga ariko noneho wababwira uti noneho muze tujye muri deba ibyo muvona umuntu yavuze yabeshye cyangwa se yavuze bitari byo mubona binyuranyije nuko mubona ibintu mujye hariya mu bidefend abo bantu ntubabone n'ubu ngubu ndahamagarira abantu bose bakurikirana iki kiganiro bari bugikurikirane umuntu wese wumva hari ikindi gitekerezo kinyuranye nibyo madame Victoire Ingabire yavuze umwanya urafunguye contact zanjye ziri kuri website muri description zirimo harimo email harimo telefone gifata unyandikira umbwira uti ngenda shakuza mu kiganiro noneho tuzasharing ibitekerezo nanjye igitekerezo cyanda gifite kibyiza wanavugaga nubwo hari ababihemberwa ariko twe twemera kubikora nta kibazo uze utanga igitekerezo cyawe uvuga uti ibi nibi kuko twebwe turashaka ibintu niba bihari byiza nyine ababivuga babivuge ariko nanze turebe ibintu bitari kugenda neza bibahesha amanota mabi mwebwe mu buryo mutazi tubibagaragarize mu bikore noneho nibirangiza amanota agwire hanyuma urwanda rutenga mare koko ngwino niba ufite icyo gitekerezo kinyuranyije nibyo yavuze tukumwanya ubivuge ariko apana kugenda uvuga ngo itangazamakuru ngo tewo ngo wenda ngarwanya igihugu nta warwani nko gutemisha imiryi igiti wicari ye narwanya igihugu mbamo na mfite izo mbaraga se ubu kamera mfite hano niyo yarwanya igihugu ya gisho nta maboko nta namake ya mfite so ndagira ngo rero akantu wenda dusigaje na akantu kari gaciyemo kugira ngo hari nabantu baba bafite imitekerezo nk'iyo ngiyo bibaza ibintu nk'ibyo ngibyo ni impamvu iki ngite wahinga biri umwanya na umuntu umwima wanya ku mwanya nka umwima afite ibitekerezo bizima numva twima umwanya mu gihe tubona afite ibitekerezo bizima kandi byubaka binatuma abantu babana mu mahoro nagira ngo ugire ikintu rero uvuga wabwira abakunzi bagukurikira kuko mba mbona ari benshi iyo nashyizeho inkuru yawe mbona comments nkabona umuntu wibeshya akakuvuga nabo uburyo abantu bamubwira kandi nibyo koko ukurikije ibitekerezo watambukije ni bakeya bafite izo mbaraga zo kubitanga n'ubutwari rero uriya nubwo abantu batabibona byonyine byo kuba watinyuka ukavuga mu gihe kitari kitoroshye abantu ntarwo banategezaga ko wenda bizongera kubaho bitewe nuko wenda warumaziye imyaka ingaho ufunzwe uri muri gereza avuga ati naza buriya byanashoboka ko ari nawo mugambi ntawamenya ariko nagira ngo ugire ikintu ubwira abarwanashyaka ndetse n'abo ngabo bakunda ubutanazi cyo ngira ngo mbwira abantu ndagira ngo nongeze kuri cya kibazo rubajije mu kanya ahubwo uvuga uti impinduka ikenewe ni iyihe niyo ni impinduka ikenewe abanyarwanda kwemera kujya impaka zubaka donc les débats contradictoires mu Faransa niko byita donc ufite igitekerezo cyawe nange mfite cyanjye biranyuranye ariko tubigeho impaka tujye impaka tudatukana tujye impaka tutarwana tujye impaka umwe yumva undi umwe atega amatwi undi noneho tuze gushaka gukuramo ikintu kizima kwaheraho kikaba umusingi twubakiraho donc iyo ni impinduka nifuza nayo yaba muri uru Rwanda rwacu niyo mpinduka nifuza donc abanyarwanda kumenya
kubaha igitekerezo cya mugenzi wawe ariko ukamuha ikindi gitekerezo warayivuze maze iminsi koko mbibona muri comment yari abantu batangiye kubyumva ndagira ngo nabashimire koko umuntu azana igitekerezo bagahita bamugaruka mugarita ariko ibyo bitutuvuze ntacyo bimaze witukana ntacyo bimaze aho kucyo umuntu avuze se wowe icyo ugaya ni ikihe cyangwa icyo wongeraho ni ikihe nuko abanyarwanda twitoza uwo muco wale deba contradictory donc we mpaka zubaka none dukure twubakireho umusingi wo kubaka ni tujya muri uwo muco tuzareka nkubwire tuzatuzanye impinduka ikomeye izatuma ba bantu bose birwa bakundwa kaza cyangwa bagira gute bitabaho iki najya musozireho mukanya nacyo nari nkivuzeho iyo hari imiyoborere myiza mu gihugu amafaranga akoreshwa neza nari magaze kuvuga nti amafaranga gukoresha rubing kugira ngo tugaragare neza yazamura abaturage none abantu bakavugira rimwe ya nkuru yukuri itagombye kujya kwirirwa bishyura abantu baza kuvuga neza kuko abantu bazaza bahite bareba bavuge bati ari harubatse ameneza hari bimeze neza abaturage bameze neza b'igihugu bizanye utagombye kujya kubishyura niyo mpamvu rero n'icyo imiyoboro abantu bagera kwiterambere kuko hari imiyoborere myiza amafaranga ashyirwa mu bikenewe mu bizamura abaturage niyo mpamvu rero iyo mpendo kansaba no kugira imiyoborere myiza ishyira umunyarwanda akabisanganiro rya byose ibyemezo byose bifatwa ugafatwa mu nyungu y'umuturage w'umunyagihugu ifaranga ryose ugiye gushora ukavuga utese iri faranga yabindi ugeze kumbaza umuturage riramugeraho riti riramubyarira iyihe nyungu ntabwo ufashe kashe ngo uyamuhereze mu ntoki ariko aho ugiye gushora amafaranga ese biramugeraho ku buryo hari ukuntu biri bize kuzamuka ibyo byose biva hehe mu miyoborere myiza impinduka nifuza nuko tugira igihugu kigendera ku mategeko abanyarwanda bakabana mu bwubahane mu bitekerezo binyuranye dufite tukamenyera kujya impaka zubaka le débat contradictoire ibintu byo guhangana no gutukana n'amacakubiri no kwibonekeza tukabicikaho tukubaka igihugu cyiza ngo mukareba ko igihugu cyacu cyatera imbere mu buryo ntago bisaba ibintu byinshi kugira ngo dutere imbere biradusaba gusa ko abanyarwanda twumva ko ari ngombwa ko dukorera hamwe ko abanyarwanda twumva ko tugomba kureba mu cyerekezo kimwe twubaka igihugu cyacu donc ibyo byose bindi birimo bidahari no kuvuga rero imiyoborere myiza irakenewe abantu ni abayobozi b'igihugu cyacu nimwumve niba umuntu atanze igitekerezo kinenge ibyo bavuga ni barebe n'ibyo gitekerezo gifite ishingiro niba mvuze nti aya mafaranga miliyari ijana ntanugari na menshi kuko nararebye nsanga bavuga bati nibura kandi ubwo ntabwo turagiye kugeza ubundi turamenyera icyorezo cya coronavirus ko kugihombo kizadutera ariko ndumva narigeze ko ntababaraga nibura miliyari 182 reba miliyari 182 tubonye miliyari ijana gusa urumva ni gitonyanga mu mazi noneho rero iza miliyari ijana tubonye nidushaka uburyo zigera ku bantu zigakoreshwa neza zikabyazwa umusaruro koko ni makeya koko ariko abyazwa umusaruro ukwiriye kuko niba ari miliyari ijana ka gatonyanga ariko nako kagasesaguzwa nubundi ntacyo tuzaba twakoze izo miliyari zaba zahabaye ariko nta nicyo zizaba zafashije igihugu imiyoborere myiza rero nishyira umuturage mu isanganiro rya byose ibyemezo byose ufata ukibaza utese umuturage ingaruka nziza we mugereho ni iyihe murakoze wenda tudasiga abantu mu rujijo imiyoborere myiza iyo tuyivuga usanga nk'icyegeranyo cya RGB ikora usanga turi ku myanya myiza turi nko kuri 92 gutyo kwijana ugasanga kariko abaturage babona ko imiyoborere myiza ni wenda ni naho nyirango usobanure kugira ngo abatwumva badasigara mu rujijo bavuga batari kose ko tubona ari gutya ndetse ni nabyiza ko hari n'ushobora guhita zana uwo mubaraka avuga ati u Rwanda dore umumiyoborere myiza ruhagaze gutya tubihuze rero n'icyo washatse kuvuga cyo kugira imiyoborere myiza amanota RGB eha ubuyobozi bw'igihugu cyacu reka mbifate nka ya ibyo by'imihigo nta mihigo yigeze ijya munsi muri iyi myaka ya nyuma ajyaga mu minota munsi ya 80 ku ijana ubu se kuki bitagikora kuki perezida agezeho agafata icyemezo akavuga ati murabizi ibyo ntibihagarare nuko arazi ko bamupfunyikira amazi baragenda bakamubeshya bati imihigo yageze aha kandi yaramuka agiye gusura abaturage abaturage bakamuririra nuko agashyira ku munzani bya bindi abaturage bamubwiye na ya mihigo agasanga harimo intera ndende harimo rwose icyo umuntu atasimbuka byahagaze kubera iki ni bya bindi nyine uha muco mubi nigeze kuvuga kare wo guhakirizwa nuko kwanga kureba kuri dufite mu maso ukavuga utereka nsigirize hanyuma urabona mu minsi yashize igihe twavuze twigeze kuvuga ibintu by'ibiza byabaye hari inzu nziza rwose igaragara neza pe ariko bya biza byaraje bikubise mbona ni ibiti biriho imbingo biteyeho icyondo
Nabuze ntimana y'u Rwanda. Uriya muntu wabona yaraguziririya nzu, uwayimugurishije yaramubeshye ko ari inzu y'amatafari. Kandi yaramugurishije. Donc hanze yasaga neza. Ndigeze no kubivuga mvuga nti twambaye umukufi wa fake. Donc kwembe ku mukufi wa fake ukavuga ngo ni zahabu, wowe ubwawe uzi neza ko ari fake. Ariko nuwambara kabiri uracuye. Donc ni iyo nzu. Ni ibyo byayo manota arajibitanga kandi abaturage barira. Reka dufata urugero. Ikintu cyandangaje uyu munsi. Uribuka executive wo muri cyuvu wakubise umuturage umukobwa akamwandarika hanze hariya na wa musaza we. Uzi ukuntu yirego yavuga ngo aba baturage barananiranye rwose nta kindi washobora usibye kubakubita. Umucamanza nawe aravuga ati kobera koko wari mu kazi ugakubita umuturage wari mu kazi umva iyo myaka 15 baguye n'imikeye nibagende baguye imyaka 3 cyangwa 5 bamusubize hasi. Donko umucamanza arumva ko ari normal yari mu kazi mu executive akubita umuturage yari mu kazi ntabwo agomba kubihanirwa urumva bidateye isoni. None se iyo ni imiyoborere myiza niyo muyobore waha amanota 80%. Kuko ngo executive nibura executive ukaba udashobora kuyobora abaturage bawe ntabwo uzi kuyobora vaho. Ariko ntabwo imboni izayobora umuturage. Kumbwira rero ngo iyo miyoborere umujije agatinyo kavuga ngo yari yakubise umuturage ari mu kazi mu by'ukuri ntabwo ibindi bigomba kurebwa. Wabonye wa mwana w'umukobwa uko byamugendekeye. Wamubonye ko yageze turoma kugeza ubwo ashaka no kwiyahura. Izo ngaruka zose umucamanza ntabwo zirebye yavuze ati yaramumugaje ntacyo ariko yari mu kazi. Gusa iyo ngira mbwira ko ari imiyoborere myiza dufite. Ubu umucamanza atanze urugero rubi. Ntakurikije amategeko agiye mu marangamutima kuko iyo njye nta marangamutima ntabwo ari itegeko yakurikije kurikije amarangamutima. Executive nawe mu kwisobanura ati abaturage barananiranye. Niba utazi kuyora abaturage ko arakunaniye egura wifata ikibando mu gikorwa umuturage ikibando ntabwo abanyarwanda mu Rwanda rw'uyu munsi muri iki gisekuru ntabwo abanyarwanda bibuzwe inkoni ntabwo ikiboko cyaraciwe cyera hashize igihe kinini cyane ntabwo umunsi uvuga mu nyarwanda kunaningura mu buyobozi ikiboko ntabwo bibaho amukambwe ngo dufite imyororo myiza. No nayo naguhaye urugero rwaho perezida ubwo yavuze ati ibingibyo by'imihigo tubikure tube tubihagaritse kuko wabonaga bamubeshyaga. Nibyo bindi rero byose n'ugusigiriza n'ukubeshya. Niyo mpamvu mbwira abanyarwanda ntawe tuba tubeshya igihugu cyacu niba dukunda igihugu cyacu twe kugira uwo tubeshya kuko ntawe tuba tubeshya tuba twibeshya. Niturebe duhagarare tuvuge tuti aho ibi bintu birapfuye bigomba gukosorwa. Abayobozi bo mu nzego zo hanze zo hasi bamenyere kuyoboza abaturage ikiboko ibyo bintu ntibihagarare. Iyo ntabwo ari imiyoborere myiza niba ari cyo gukubita abaturage. Niba umuturage adashoboye kwishyura mituweli ubwisungane mu kwivuza kubera ubukene na urabizi ko akarere uyobora havuyemo izuba abaturage nk'ubu mumaze iminsi numva mu bintu byahoze ari zarama buce bya zangororero kubera imvura yaguye abaturage barashonje pe barashonje. Uyu munsi abaturage ntabwo ashobora kwishyura mitiweli ubwisungane kandi yarasanzwe yishyura executive urabizi nawe warabibonye ko haguye imvura y'urubura yica imyaka izuba rivuye kare n'ibyari bindi nabyo birapfuye umuturage ntashobora kwishyura mitiweli dusanzwe. Ufashe ihene ye yacungiragaho avuga ati wenda ingenzi ayikenuza umwana najya mu ishuri mbona amafaranga ya menevari ukabura yigurishije harya ngo turi mu miyoborere myiza. Oya abantu bo mu nzego zihabanze baratoba ibintu hasi hariya bimwe bikabije. Ntabwo rero niba inzego hasi hari ibintu birimo bipfa hama bahejuru hariya bakarebera bakabyihorera nta miyoborere myiza igihugu cyacu gifite ntayo. Umuntu nabivuga ingabire nabivuga bavuga ati ngo rero umwanzi w'igihugu ntabwo ndi umwanzi w'igihugu icyo nifuza nuko tugira abayobozi bumva bo bashinzwe kuyobora kuko burya hari n'ibintu perezida akunze kuvuga ati twebwe tubereye aho tuyobora kandi koko nibyo umuyobozi wundi yagombye kumva abereyeho uwayobora ntabwo uwayobora abereyeho we umuturage azahoraho igihugu kizahoraho. Umuntu uri mu nzego z'ubuyobozi agombye kwibaza ati amateka azavuga ko mu gihe cy'ubuyobozi bwanjye nasize iki nakoze iki nubatse iki igihugu cyanjye abaturage bazasigara bakuvumaza yavuga ati kuri uwo musozi habaye umuyobozi aragatsindwa n'Imana. Yakubise umwana w'umukobwa aramwandagaza hariya aramuvunagura mugira gute. Oya nta miyoborere myiza dufite bambabarire rwose ndabivuze nibabanze bakosore guhera mu nzego z'ibanze hasi bakosore ibintu bikorerwayo bibi bikinagaza abaturage birakaza abaturage imitima y'abaturage iba yenda gusandara.